twigire ku mugore ari umugore ufite amafaranga akaza gukubara nazo arusa aho nati ko nigeze ragenera aho wabyemera aho sha aramutse akiri muto uwo mukobwa se mujya kunkungana yewe wenda si mu myaka ariko afite nk'imyaka wenda nka papa afite nk'imyaka nka 45 uwo mukobwa afite nka 28 cyangwa 25 ahangaho ubwo ni vuba akuvuga mu muri rugero rumwe 25 nta kibazo ahangaho ahangaho niho havamo ugusuzugura uwo mubanye atagufashe nabi akugufata nk'umwana nk'umwana neza uko papa wawe yagufataga cyangwa mama wawe uko yagufataga ntabwo ibyo bikunda kubera iki ubwo ni usugufuha ubwo kwaba ari ugufuhira umubyeyi nizo wakiriye nyinshi inyinshi za mbere niko zavugaga muzi utibagirwa ni nk'iyo baraguha nyoko niyo wiwe baraguha nyoko baraguha nyoko niyo niyo mesaje nyirebye ndavuga ati cyaza kabisa waramaye yuzi ko yavuze ngo baraguha nyoko nkatitira da nawe ati baraje bamume kabisa ntako nyine kubera bisaba kwikomeza yego ntago baramuguha nta muntu urama Yese reka nongere ngo ikaze nongere kwifuriza ibihe byiza cyane wowe wakanze subscribe kuri Rwema Solutions reka nkwifuriza amahoro y'Imana aho uherereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa ukaba uri hanze yarwo nkwifurije ibihe byiza kuri wowe nkwifurije n'amahoro y'Imana iyi ni Rwema Solutions mbere ko dutangira hayi nkanjenera mbere ko dutangira reka ngusabe ngo ukande subscribe niba utarayikanda ukore na share kugira ngo iki kiganiro kigere kuri benshi ndetse n'ibyo wungukiyemo ubisangize abandi. Igihugu hayi kaze rero nitwa Burton Sam. Of course ni Rwema Solutions. Nibagiwe abantu badukurikira bumva ururimi rw'Ikinyarwanda uretse no kurwumva gusa bakaba banaruvuga ikirundi igifumbira n'icyo kindi kinyabwisha kindi ikinyamurenge n'urukiga n'ikinyankore kinyankore urakizi aba bantu bose mbahaye ikaze iyo mbivuga gutya mba ndishuwa ko badukurikira cyane mbahaye ikaze mu kiganiro rero kuri kamera za Rwema Solutions tukaba turi kumwe na Arine nanone bite ni byiza meze ute meze bon meze neza ndumva narwaye akantu meze neza yego meze neza ndabona ibiganiro byacu Imana iri kubiha umugisha yego ngiye kubibona gusa se oya biragaragara wabwira iki abantu nanone ngo warambwiye ariko ngo hako nawe ngo bagugoye ngiye ngo ugire ikintu ubwira abantu ni ibintu birenze naya agasinze wabikoye eh ndakubeshye akora beshye se yose ngaho ugire icyo wabwira rero here kuri video ya mbere ukageza kuri video tumaze gukora video 11 ngira ngo zinarenga yego dore kuri video ya mbere kugeza ubu biragaragara ko harimo itandukaniro bigaragara ko nyine bigenda bigira ku bandi shimira gukomeza kubireba babikurikirana batanga ibitekerezo ndashimiye utangira video ya mbere ubundi wumva gukomeza ute mfite ubwoba nari mfite ubwoba yarasohotse nari ndi hanze irasohoka mpita hanze y'igihugu oya nari mu gipangu nyine inyuma ntabwo nari ndi muri saro mfite telefone mu ntoki njya kubona ubona notifikasiyo iyi notifikasiyo ingeze tatetera ndabona ndashize namaze nk'isaha yose ndi kubitekereza nkumva nagenda nkavuga ati wa mpamvu ukayikuraho ubwira ndubwo ndabizi so nari bubwire ariko nyine numvaga ibishobotse nayikuraho kubera icyumvaga ko yasibwa nari mfite ubwoba bw'iki ntanye sinzi ubwoba nari mfite ngo nubwo bw'iki tekereza ko bitari bwari ubwa mbere buriya bibyashoboka hanyuma ya kabiri
ya kabiri narabirebye mbona biri kurebwa n'abantu ariko batari benshi ya kabiri no ndavuga ati natekereje ibintu byinshi ubundi yego byinshi nyine bi nyine ya kabiri bwari burimo ariko nyine ntago yari cyane nka mbere ya gatatu nahise numva nyine bitangiye kugenda biza ya kane gatanu tugiye kuri comment ya mbere wakiriye ni iyihe ukimara gukora ikiganiro ndayibuka reba mu nziza n'imbi yari ibyo ari byo byose ntago wenda tukaba tuvuga ngo iya mbere ariko muri zimwe mu za mbere wakiriye comment imeze gute izo nakiriye ntago yari comment iza ntago wamenya icyo ishatse kukubwira kuko n'undi nuko akunda avuga ngo komerezaho nizo wakiriye nyinshi inyinshi za mbere niko zavugaga muzi utibagirwa ni nk'iyo baraguha nyoko niyo mesaje nyirebye ndavuga ati cyaza kabisa waramaye gize uko yavuze ngo baraguha nyoko nkatitira da nawe ati baraje bamume kabisa ntabwo nyine kubera bisaba kwikomeza yego ntabwo baramuguha nta muntu uramama nawe ntabwo baramuma kuguha nyoko bwo yarashatse kuvuga n'iki subwo ngubuze kuguha nyoko n'iki yarashatse kuvuga nanjye simbizi ni ukumva nyine umuntu avuga uko ariko simba nzi ngo yarashatse kuvuga iki urakomera ukora video ya mbere ya kabiri ya gatatu urebye uko zitari kurebwa ku rugero nk'uru rw'izindi zarebweho zakubanjirije wumvise iki wiyumvise ute ndebye ko abantu bagabanyutse uburyo ziri kurebwa njye rero ikintu nahise ndeba neza mbati nica intege nanjye ubwanjye naho ndahita mpfa kabisa kubera ko hari akantu njya nkunda gukoresha akavuga ngo iyo usubiye inyuma urapfa rero nahise mvuga ati nta mpamvu yo kubireka kuko ubundi ngiye mba nabiretse kubera ukuntu kubera hari ukuntu ucika integerega kubona ibintu byawe ntabwo biri kurebwa nanjye nawe ati eka reka babirebe bitinde bishire kera nashaka gucishamo imyaka icumi nzi ko hari ikintu kizatuma bongera bakazisubiramo yego hanyuma bamaze kukuvuga ngo bazaguha nyoko haza undi mesaje nibuka bavuze ati va ku mihanda kabisa tigenda kabisa ntese siyo n'ubundi n'ebyiri buriya imwe yanditswe n'umusa nk'aho ari umupapa niko nabitekereje indi yandikwa n'umukobwa cyangwa se umudamu tiva ku mihanda agenda nshobora kuba wihari ntayo kubwira ariko barayanditse turaza kureba muri videwo bayanditsemo iyo wumvise umuntu akubwiye gutyo kuri ubu aha aho ugeze ubu iyo tuvuga aho ugeze ni kuri videwo ibyo byose ntabwo videwo wakoze bwa mbere uko wari umeze confidence wari ufite uko wiyumvaga ntabwo ariko bimeze ubu iyo umuntu akubwiye ngo toka jya mu bishanga cyangwa se jya konka cyangwa jya gukora imirimo yo mu rugo uve ku mihanda ubyumva ute ubu cyangwa se mbere yabyumva gute uhita ubisubiza ariko mbere wabyumva gute ubu byumva ute noneho iyo umuntu ari kubikubwira mbere wari kubumva umeze ute ubu ngubu niyo umuntu akubwiye ubu byumva ute mbere babimbwira shawumve ngo ntabwo byigeze mvuga ngo nshitse intege shawapi ahubwo naravuze ati se ubundi nta kintu nazakora cyangwa ntabwo nakomeza gukora mpaka uyu muntu igihe yemereye igihe w'ubwe azagaruka bati cyazi wowe ubu ubungubu umuntu ari kubwiye wumva umeze ute nta kintu bijya bintwara pe ntacyo habe na kimwe wabivuga uko abyumva nanjye ngakora uko byumva na kujya utareba ku ruhande rwe ngo urebe impamvu iri kubimutera kuko idashobora kuba ari ya nyayo kereka we ubwe aje nanone akavuga indi mpamvu iri kumutera ko ashaka ko mva hano hari ababa bavuga ngo wanumvise ko uri muto ngo ibintu by'ubwenge ngo bashaka ngo ubwenge n'amafaranga
Eh buryo bashaka ngo ibintu birimo ubwigiye gura amafaranga nka. Ni vuga ubwo iki? I don't know. Kunse ubuki ubwo wenda yakompaye nibyo wenda mubye yavuga. Mhm. Arabo ati suko daduye intambwe 12. Kuta duye intambwe 5. Tok. Genda. Twese nako tuvuga bimwe narwo dutekereza kimwe kuko si turi bamwe. Mhm. Yego buri wese avuga icyo ashoboye. Hanyuma rero ubwo intego ni iyihe ari? Intego ni ugukomeza imbere cyane na guhagarara. Imbere cyane ugenda utya cyangwa uzagira uhindure. Mpindure? Byaterwa. Byaterwa n'iki? Ntago mvuze ngo nahindura. Ubwo icyo nshatse kuvuga topic wakoragaho. Ntago najya kure ya. Uzahinduka ngo ujye kuri prank. Ntago nyine ntago nzajya kure ya. Hakuzajya kure yawe. Twigarukira kuri topic yacu y'umunsi nkuko bisanzwe. Ngiye banza kunyuzamo nkazajya nkubaza utuntu nyine tukanza tukaniganirira. Ntabwo abantu bahita baza binjira mu kiganiro gutyo gusa ntabaje no kugusuza simba nanaguherutse ndeba abantu bari inyuma bubihorere. Ntabwo tuba duherukanye ntabwo tuba twirirwanye se. Mba ngomba no kubanza kugucangamo kantu kugira ngo tunyuzemo tunaganire. Hari igihe abantu bagera kuri kamera bagahita bigira ibintu biseriye mu kamera nk'aho bari kuri bahanganye. Oya, si uguhangana ahubwo bagahita babiremereza ukuntu nyine ukabona televiziyo yabaye televiziyo ndakuranye. Ariko nyine igihe bagira ngo tubaze tuniganiriremo hanyuma twinjirire muri topic ndabizi ko hari abantu badukurikiye wa wundi umwe natwe twaramubonye. Aho ndi umwe. Turamusuhuje cyane. Ariko ubushize narajya kure twaranditse ntibigeze badusubiza. Twarabajije duti igitekerezo n'inama mwa bantu mwe mwatubwiye. Itandukano ni hehe? Kishira bajya kugatubwira ngo what is the difference between itandukaniro inama and igitekerezo explain. Nkahita nandika ngo igitekerezo izi inama natwe nibyo dushaka. Itandukano riri hagati igitekerezo n'inama. Topic yacu uyu munsi rero ukuntu imeze ndabizi uyu munsi urankomveka tu. Topic yacu uyu munsi urabona ukuntu ababyeyi umuntu byari byose avuka afite ababyeyi babiri. Nta muntu uvuka ku mubyeyi umwe ntibibaho. Ukagira gutya ukagira ibyago agapfa umubyeyi umwe umugore cyangwa umugabo. Kandi ufite uwo mubyeyi afite abana. Sibyo? Umubyeyi yagize gutya aravuze ati tutitaye ku myaka arimo. Aracyari kurangara. Tutitaye ku myaka arimo akavuga ati bana banjye mwana wanjye Aline ngiye kujya nishakira umugore azabe mama wanyu. Cyangwa se umugabo akavuga ati umugore akavuga ati ngiye gushaka umugabo ntangira abe papa wanyu. Ibyo bintu wabyakira uti cyangwa se urabivuga hiki wowe wabyemera? Uvuze umwe muri bo wenda yari yaratabye Imana. Urabona hari ukuntu wenda wapfa ufasha umubyeyi ubusigaranye akaba wenda akiri mu myaka mike adashaje mike ninga. Ok, wenda akamvuge kugeza muri 80 umbose yabashaje na 60 siko yabashaje ayake 50 n'indi 50 aho nge ndumva nta kibazo. Namureka agashaka. Hakwibuka ko ari umubyeyi wawe utajya ahandi ngo wumve nga nyine tuvuge ngewe abinsabye avuga bati nyine akangisha inama bati ko ngiye gushaka ko nshaka kwishakira koko. Ngewe hari igihe nabyemera hari n'igihe wabyemera hari igihe utabyemera ko bakabikora ariko wabyanze. Rero ngiye kuvuga kuri ngiye nabyanze noneho wowe muri make we ntiwabyemera
ushaje ngiye nabye nakemera kubera iki se kubera iki ageje mu myaka 63 mana we kubera iki nyine utabyemera n'icyo n'umuri ngiye gushaka okay ari umu papa ngiye namureka akigirira ko yaba ari umuma ko okay n'umu papa ari umuma kubera iki utabyemera sha hari ni ngiye ubwanje na mbona bisa nawe pe cyaze eha umva narahubwire ashakanye n'umusaza bangana bangana nabyemera ariko ashaka sinavuze imyaka y'uwagiye gushaka navuze ko yishakira gushaka afite imyaka 50 agashaka ufite 30 wende cya 40 mana yanjye ari papa nacyo ari umu papa umubyeyi nacyo akari ari umu ashaka kubera ikize kari umubyeyi wawe ntabwo ari uwagiye kugushakira uwagiye kwishakira icyamushakira uko babana sibyo ntubyegeze umutima cyane ujye kureba ibyo amushakira aramushaka ngo abushaka ngo uyungira b'umugore cyangwa se uyungira mubera umugabo yego we ni gute uyivanga mu by'ababyeyi ugatangira kufuhira ubyo ngo ati ntashaka kushaka undi icyambere nta ntekereza ko na kaneko gutekereza ntabwo ndi kumva impamvu nyine ubyanga uvuga ngo kirengo ntiyashaka undi mugabo kandi ari uburenganzira bwe si uburenganzira bwo umubyeyi se ntubwe hanyuma ntubwe ko nayo nakubwiye ngo aramutse angishije inama aramutse akugishije inama abikoze atakubwiye abikoze atambwiye ukajya kubona ko nazaruba ati rero arine uyu ni papa wawe n'ugiye kubana cyangwa se uyu ni mama wawe hagiye ntabwo bacyaka amasambu ntabwo bacyaka amasambu ubu ngubu umunani w'umwana ni ishuri ubu ngubu ubu ni ryo umunani mana ntago mbizi ngiye ukuntu byagera kabisa sha ntago ndiko byiyumvisha wakora iki cyangwa se ugataha aho ngaho niho havamo ugusuzugura uwo mubanye atagufashe nabi agufata nk'umwana neza uko papa wawe yagufataga cyangwa mama wawe uko yagufataga ntabwo ibyo bikunda kubera iki ubwo ni ugufuha ubwo waba ari ugufuhira umubyeyi oke kamubwire bagiye kubana bakavuga ngo ibyo ababyeyi banjye bashakiye hamwe urikumva se kubyumva barabisiga bagiye guhiga ibyabo bundi bushyashya bagusigaho se ntatahansiga ariko ari oke cyangwa niba ari inzu tukaba ati igiye gukodeshwa noneho abo nk'uko babyiyemeje nabo bajye gushaka ibindi byabo be guhera kuri bya bindi basanze ntibabisezeraniye murega ntibanabisezeraniye ntabwo abisezeraniyemo araje uraje uratashye wari wagiye gutembera n'inshuti utashye usanze umuntu aho aricaye muri salo kuganira ni akasamutwe kabisa arine uyu mugabo ubona yitwa Claude cyangwa Gaspari ni urugero uyu nguyu naramukunze warankunda tugiye kubana nk'umugore n'umugabo uyu niwe papa wawe asimbuye papa wawe dushushanyirize nk'ishusho y'ukuntu wahita nk'ikintu gitekereza ku kanya yesu we rero mba nkubwire hanatova atari noneho nakubeshye ngiye se nakubaha kubera iki ntabwo nakubaha kubwiye mpamvu kuko dusanze mu by'iwacu cyaze mba nkubwire mufashe umwanzuro mwate oke turakundana ariko mu mibanire yacu mugiye guhera kuwaje wese baba ugiye kwinjira uwinjiriye aho ntaribi ariko uvuze ngo nguraje mu by'iwacu kucyumva ko umuntu yazazanye umutwe gusa aramusaba arusha n'imitungo
Atatoresha imitungo. Nawe urusha imitungo kabisa. Iyo mitungo. Nawe wayimusigira. Wayimusigira. Kuri kuvuga ngo ntazakore kubyiwanyu abarusha imitungo. Impamvu nayimvuze ko nuko akenshi abantu binjira abandi. Na. Hakino bafite urishuwa. Okay. Okay, ntacyo reka twigire kuri uwo ngono ntabarusha n'amafaranga. Aturusha amafaranga. Da. Udakunda amafaranga koko. Uvuze amafaranga urahindutse. None wamwuba. Uzi ukuntu byagenda? Ntabwo wamusuzugura. Ntabwo wamusuzugura. Avuga ati ari nekirakira. Aguha buri kintu cyose. Umusuzugura. Kugoranye. Ako nuri nakwamwe. Umvise rero impamvu. Ntago amubaha gaso. Nubundi byange bikunde cyangwa munyanya. Kubera iki? Utamubanga so kandi nyundi abo fishere ari so nyine mama wayo yavuze. Erega mwana ariko buri umuntu urarana na mama wawe mu cyumba papa yararagamo ari umugabo. Abari so. Yararagamo. Yararagamo. Nsoza nyumura mu cyumba cy'abashitsi. Aba ibintu byose byahinduka ubwo. Ngawashiro kondisiyo. Nkawe nk'umwana. Uko byumva. Kondisiyo ni ukuva muri iyo nzu iyo wenda twabagamo bakajya mu yindi ibintu byo kwivugishwa ngo mu cyumba ngo bararagamo ibyo ntabwo bikora ngiye aramusaje twavuze ko abarusha ubushobozi akaza akavuga ati ngiye mfite indi nzu ngenda kugura indi nzu aho rero tujya no kubamo byose mukagenda hanyuma ko wabaye mu mitungo ye ntayibamo. Wa no icyo gihe no wabyemera ko barara mu cyumba kimwe. Yego. Nizo bose bashakanye. Yee nabyemera. None wo bitandukanye ni wanyu rero. Bigira gute? Bitandukanye nayi wanyu ho mwabaga ku nundi barara mu cyumba kimwe. Shari mitandukanire. Ari mitandukanye wawa wo washye naso. Ubu tuvuge ko urushije mama wawe cyangwa se papa wawe gukunda uwo muntu bari kumwe mbere. Ku buryo yabikoze atabitekerejeho. Ubari ari ari umubyeyi n'umwana n'indu babazwa n'urupfu rw'umugiye mu babyeyi cyane bose pe oya haroro babaza cyane cyane umwana ngende kumva ro umwana subi imyaka mama wawe yajya papa yo maranye ubuyize ibyo baranyuranye mu bubize n'ese wowe babaza kurusha n'ese wowe wowe urumva ari nde wawe babaye kurusha ndi cyane wabo babaye ni mama wawe cyangwa se papa wawe wabuze umuko babuze umuntu ko naye bambuze umubyeyi wawe. Ubuze umubyeyi yego. Ariko ibyo baba baranyuranye mu bintu bubunabize. Kuko buriya ikituma umuntu ababara undagiye. Buriya ni memories ibyo. Ni ibintu baba baranyuranye mu byose. Byose. Umuntu aheza akagenda. Rero wowe sinumva ukuntu uba uvuga ngo. Mbese ushyire kondisiyo ngo uzi ukuntu abantu bakwiriye kubana. Nk'aho nyine ubwo urushije impuhwe. Wao kuko niba ngiye ugiye nagukundaga nkababara. Ibyo ari byose nzakubaha. Ni ibintu bizikora ntago ari ibintu nzirwa ntekerezaho. Kukubaha gukora ibintu byose bituma nta cyasho cyangwa se nta kintu giteye isoni kikujyaho. Ibyo ni ibintu nzakora. None ubwo ukaba wumva mama wawe cyangwa papa wawe ashatse undi mugabo nko gusuzugura umuntu wagiye cyangwa gusuzugura abana. Nanjye nakubwiye ariko cyaka baraye mu cyumba baragamo mbere. Wakiraye muzi wabagira iki? Nasha nacyo wabagira yego. Ariko sha nago kabura pe. Nago abara mu iki? Aguha ibintu byose. Ariko byose ni iki? Byose nko. Yo zaba yakugaburi, ayi bayagaruye wagiye. Cyo nago bishoboka. Yego bishoboka nyine. Ariko navuza amafaranga mbona urahindutse. Mbona mbayi ku. Eh, mbona isu camuka mukuru. Yego. Amafaranga se. Kukano kama franga wapa kumuwa hamu. Sha mba ngubugiri. Ragoi. Angunzi. Angu kukunda riga. Wifuka ngoza, angu kukunda. Chani tuziko, ababyeyi bashatse abandi bashatse abandi bagore cyangwa abagabo cyane cyane abagore. Hari ukuntu bafata nabi abana basanze mu rugo rugo. None wungura aje nta defu utagira n'akantu uririraho aje gukunda amenyera buri kimwe akumenyera buri kimwe buri kimwe afite n'amafaranga arenze y'iwanyu akaravuga ati ngiye turanasezerana icyo ushaka akagikora atanduhanyije
to nyene eh oya riko utumva utumva ibindi ja kubera ko icya mbere icyo naba nje nshaka nuko batahaba muri yanzu twagamo biri icyo cyo yaba yagikemuye akenzi gutwaye iki ahubwo uri mu biki kurara mu cyumba cyane wagarara mu cyabo aya maze rero hari impamvu ntacyo iki cyumba bakakikurazamo bakakikurazamo bakajya kurara bakajya kurara mu cyabo eh shazinzi byo ndumva n'ese ibyumba bitandukanira he ibyumba bitandukanira he aya tubyihorere gusa wowe menya ko akinuza katabura akishyiza kuko atari so nta maraso kumuje erega mani uko umuntu yagufata kose ntabwo haburamo ikintu nubwo yaguha byose ibyo yaguha byose mujye wiryarya abantu nawe ndi kuryarya nawe ndyarya ntabwo ikabura nubwo yaba kumenyera buri kimwe ntabwo nta muntu ukunda umuntu cyangwa se nta muntu ugukorera ibintu ukumva uramukunze urumva kubera ibintu agukorera kwikunda kwitaho urabyemera ko ari n'abantu bo hanze bashobora gukora ibintu biruta iby'ububyeyi wenda nta muntu ushobora gukunda urukundo ururutu rwe ariko simbizi ko bishoboka hari n'umuntu ushobora gukunda urukundo ururutu rw'umubyeyi ruto urw'umubyeyi ngurugero se ngurugero nk'umubyeyi ubyara umwana akamujugunya undi akamurera gukunda undi n'indi ntiwagufasha akakurera ubwo ntabarusha umwana urukundo se ntabarusha umubyeyi urukundo okay tuve ku mwana ku mugore wajugunye umwana hari umubyeyi ukurera sibyo akaguha byose mu bushobozi bwe sibyo ariko wenda akaguha ibyo utifuza ntubibone hanyuma rero ubu ngubu waje akaguha n'ibyo n'ibirenze ibyo wifuza bane danger ahubwo ati mbabarira nsaba ikintu ushaka mbabarira nsaba ikintu ushaka mbane na mama wawe cyangwa mbane na papa wawe cyangwa se reka twigire ku mugore ari umugore ufite amafaranga akaza gukubara nazo arusa aho nati ko nigeze nagenera aho wabyemera aho ushaka aramutse akiri muto uwo mukobwa se mujya kunkungana yewe wenda si mu myaka ariko afite nk'imyaka wenda nka papa wawe afite nk'imyaka nka 45 uwo mukobwa afite nka 28 cyangwa 25 ariko mvuga mama muri mu rugero rumwe 25 nta kibazo yego nta kibazo hanyuma gukira ku kigero cy'ikibazo rero ku mudamu kumubyeyi ntitwavuze umupapa muto wenda umusore umuhungu muto yabyo wabyanze wenda avuze ati aka gahungu nanjye ubutakazanya dukira kaka sinzi wenda byagira ukundi bimera wenda ashatse umuntu banangana 45 48 mama wawe afite 45 ashatse umugabo 48 cyangwa 50 nawe nta kibazo wamwuba cyangwa ntago ntabwo wamwita papa mwise papa gute cyangwa se hari utuzina wenda bashobora kubyara nk'umwana nkajya mwitirira papa nuza kandi ari umugore wa mama wawe ari umugabo wa mama wawe cyane nese ubwo muhuye wazajya ubwira abantu ko arinde Imana sinzi uzi se tujye duhurira nk'ahantu ushaka kumubwira ati uriya ni umugabo wa mama noya ntago wagira nyine uvuga ko ari so uvuga ngo wabonye papa uvuga ko ari so ariko nyine ubivuze ku munwa bitavuye ku mutima wowe wazanye umuhamagaro ute ugiye nko kumuhamagara ntajya mpamagaye ati wenda niba yabyaye umwana oya ntawe yabyaye nayabyaye mwita izina rye
Ntayo mwiteze nakita. Karisa. Karisa. Aba yakongwira kumeza. Akugenera ibintu byose ushaka. Erega ushaka kumwita. Cyazi kereka. Esura muziki. Kona nta kibi navuzemo. Ibintu byose byose ushaka yabyujuje. Kuki utamwita papa wawe? Wari ugiye gucikiriza amashuri arakurihiye segonderi kaminuza agushakiye akazi ubayeho neza nicyo gikubuza kumwitaso shawaje mwitaso ko nyine kumunwa ariko nyine ku mutima kitari kuvayo mutima nukubera iki nuko nta nubwo yundi nyine atari isuko nasana mufitanye yega gukora buri kimwe ako ntago bikora ko katari sonye ntago ari ngo nawe nise numva ko nawe uri umukozi w'ibyinyoto ngo iki umukozi w'ibyinyoto ni gute uvuga ngo wazanye ufa kwita umuntu so kuko gwa amafaranga oya wamwerega kuki utamwakira nka papa yuko bibahoza ukamwakira ukavuga ati nese ubu nta babyeyi badopta abana umva none babyeyi badopta abana bakabita abana babo batuye n'umwana wanjye hari nta sano bafitanye akiri muto yariko ubu yari na mukuru ari na mukuru kindabaza jamba sanje mvuze uko mbyumva ubwo sinzi ukundi uri kubyumva ngiye kuri kwanjye nuko nanjye nashaka kukumva kuri kwawe cyane ngo kabisa ngewe nge ntacyo mbivuzeho niwaru wate uru utegereje uko nabivugaho nabyo mvuze urabitetetse ntabyo mvuze ubwo nyine n'abantu muri komite baze gutubwira tujya tubyibazaho nk'abana nkibaza nk'umu mama wanjye cyangwa papa wanjye aramutse ashatse undi mugabo nyamuneka yewe we mbega isura mu rugo we turicaye turi kurya twicaranye n'undi mugabo winjiriye umubyeyi wanjye noneho tena ibo ari munyo ari mama wawe twicaye naso sinzi nyenge sura yo kugenda ntabwo ndi kwikura neza ukuntu yabimeze sinzi ariko tujya tubitekerezaho n'ukuntu namureba no ku babyeyi ese ako hari ukuntu nyine umubyeyi nawe aba yumva bishaka abishaka ashaka gushaka ariko navuze ngo kwidudubira oya ntabwo mbivuze ashaka nyine gushaka umugabo cyangwa se umugore Je hari umugabo nzi yapfushije umugore. Yapfushije umugore cyakoze we. Yagiye gushaka umugore. Yubaka indi nzu hirya kure. Aba ariho ajyana umugore abana basiga muri iyo nzu babagamo. Bajya kwibanira. Ubu ngo wahubwo. Ukantu. Nawe bikoze gutyo? Ntanjye navuye ngo muri ya nzu itari iwacu. Sawa. Nese ubwo bushobozi budahari. Budahari bakwihangana urwo rukundo rwabo bakarureka bakanza gashaka ubushobozi bibaye ku itegeko bikavuga ati ndabikoze ni hahandi uzasanga hari imiguruko n'undi mu rugo baguruka n'umubyeyi ari n'umuntu ukuruta baguruka nawe ese wabugurukana nawe nyine ushobora kwetoki kubera ko yaje utamutari kumushaka n'undi ntago azakubwira ikintu ngo mwubahe ntago azakubwira ngo mfurire irashati wifuri wifuze se byagutwara iki kubera ko nyine nundi yaje utari kumukunda utari kumwiyumvamo ariko icyo gihe nusuzugura uwo muntu na mama we ntuzaba umwubashye kuko uwo muntu n'ibyifuzo bya mama wawe umuntu mama we nabwira ati mwana wanjye arinda uyu mugabo yaje hano kugira ngo angize agahinda ka papa wawe cyangwa ka mama wawe iti iyo umusuzugura rero urambabaza mva bashobora bakagenda niba yumva yaba yumva ko mubabaje bahiga mpaka babonye ubundi bushobozi bakajya gushaka iyo baba hataraho ubu ntarinde njyewe uyu navuze uyu munsi baragutera amabuye ariko ni kubyumva hanyuma baze no kutubwira batubwire uko babyumva uko bumva nyamuneka umubyeyi aramutse kubwira ati giye gushaka undi mubyeyi cyangwa se undi muntu twibanire mu nzu wabyemera hari n'igihe rigamo mudafite n'ubushobozi umuntu akaza aje kubakiza akavuga ati reka ngire cyenda abahe ibyo mushaka byose ariko mbane na mama cyangwa papa wawe wabyemera ni akabazo
haze kudusubiza batubwire uko bimeze. Mm. Ndagushimiye. Yego. Nshimira nabantu bakomeje kutwereka ko badukurikira cyane cyane abantu b'abarundi batwereka ko baherereye no mu gihugu cy'u Burundi baba ati ngende mu gihugu cy'u Burundi nkurikiye Aline. Aline ndamukunda cyane. Izo zaje nagujuze soma gushimire nabantu. Hari n'abari muri Canada urabaze. Turabagukunda cyane. Hari n'ahantu bita dahibagiwe. Abo bose ari nabaza bansanga ni box bakambwira ati bamukobwa nakusinzi impamvu bansanga kuki batagusanga. Nkanje bajye bazi inyuma bati. Eh. Abansanga ubwo nuko nyine harabasabye nimero yawe. Hagundi ko cyangwa baragwa ni wabwira. Cyabapi. Mm. Kandi warasitanze. Sina nabwiye ngo tube tubiretse. Sina nabwiye ngo tube tubyihoreye. Mm. Buranye nizosta. Tuzonya tuzusubire mu gihe cyaje nikigera. Yego. Mm. Reka tubashimire rero tukomeze kwifuriza ibihe byiza nyamuneka tunabasaba kugira ngo mujye muduha ibitekerezo. Ibitekerezo byanyu birakenewe. Mm. Tutazakora topic nyamuneka hano igira ikikora kitari cyiza ku bantu uretse kubitanashoboka. Ibyo byo ntibishoboka kuri Rwema Solutions. Ntabwo bishoboka rwose. Reka tubashimire rero dukomeze kwifuriza ibihe byiza turabakunda cyane. Bye bye.